Hello guys, nawe byashoboka ko hari ahantu ugeze ubona video imeze kuriya bikitwa ko umuntu abuze roho, ariko ziriya ni edit. Muri video rero tugiye kurebera hamwe ukuntu wakikorera ziriya edit ukoresheje telefone yawe. Hari gihe wenda wajya guhibona ahandi muri filime cyangwa se muri comedy ukavuga ati ese biriya bintu koko bibaho. Rero ziriya ni edit ngiye gukora ukuntu wabyikorera, kandi numara kumenya ukuntu babikora nawe urasanga ari ibintu byoroshye. Rero muri video ugiye kubana nanjye Fabio, umwana ukora mu ku murongo byiza kandi byizewe. Reka tugendane wereke ukuntu babikora. Mu gutangira rero uraza recording aka video kawe kameze gutya. Urabona ko ni video nafashe imeze gutya. Tugiye ku editinga nyine nkwereka ukuntu babigenza iyo bagiye ku editinga. Urabona ko nuko naje ndabigenza, ndangije ndapfundura gutya. Mbigenza uko nguko nyine nawe ubibonye. Noneho rero turaza hano muri Play Store dusacingemo application yitwa InShoot, turangiza tuyifungure. Nitumara kuyifungura duhita dukanda hano ku ka video ahangaha gutya. Aha nitumara kuhakanda nyine turahita twinjira muri InShoot, dukande hano kuri new ahangaha gutya. Nitumara kuhakanda duhita tuza kuri ka video twafashe nyine, dukanda ku kamera. Noneho dukande ku gaterebye. Noneho duhita tuza tubanze duvaneho watermark ya InShoot. Watermark ya InShoot duhita tuyikuraho gutya. Dukande kuri free remove hano munsi h'umweru nyine ureba h'umweru niho hakuraho watermark. Nta kindi kiguzi bigusabye. Urabona ko tugiye kuyivana kuno yari imeze, noneho tuyijyane kuri ya wayibonye. Reka dutangire. Tuza dukine video yacu. Tuyikine gutya. Noneho urabona ko agiye hirya. Noneho nagaruka ahangaha duhite duhagarika. Niturangiza duscrolling tujyanamo tuzana gutya. Durascrollinga tuzana gutya nyine tujya tuzana tureba buno bwo hino. Noneho duhite dukanda kuri aka kantu kanditseho split. Noneho tugakandaho duhite dukanda kuri kano gace k'inyuma akangaka kari inyuma y'ahangaha. Duhite tugakandaho. Niturangiza dukande hano handitse delete. Hano handitse delete kugisiba ikinyuma nyine duhite tugisiba gutya. None urabona ko ahantu itangiriye ni hahandi nyine abari guturuka hariya hirya. Urabona ko ukuntu itangiye ni hano, akaza nyine akareba hirya akareba hino, bundi agatangira agapfundura. Ugahita ureba ahantu arebye hejuru, ugahita uhagarika nanone, ugahita uzugakanda kuri ka kantu nakweretse kanditseho split. Noneho bamara kugakandaho ugahita ikinyuma nacyo ugisiba ukanze kuri delete. Kuri screenshot nyine urafata screenshot bitewe na telefone yanjye. Nkanda ahangaha kugira ngo mfate screenshot bitewe na telefone uri gukoresha wowe. Urareba ukuntu ufata screenshot yawe nyine. Rero none tumara gufata screenshot turahita tuza hano, turahita dukanda kuri aka kugusubira inyuma. Tuze tweditinge screenshot gutya. Turahita dukanda hano no tuze tweditinge screenshot tugasavinge muri draft, kuko iyo ukanze hano handitse discard uyivanyemo nyine ntago wakongera kuyibona. Ubwo urahita ukanda kuri draft ahangaha gutya. Noneho numara kuhakanda uhita uza handi ku mafoto aho beditingira amafoto. Ntago twibuka tuva muri InShoot, ahubwo turaza hano beditingira amafoto. Tuba ariho dukande kuri new. Nitumara kuhakanda gutya turahita tuza kuri ya foto nyine twafashe screenshot yayo. Duhite dukanda kuri 16:9 nyine ibe 16:9. Noneho duhite tuza dukande kuri aka kantu ka cutout nyine cutout. Noneho background iveho gutya. Urabona ko ni background ivuyeho. Yego. Noneho nubona background ivuyeho urahita ukazuminga nyine use nukagira kanini. Nurangiza ukexporting ahangaha hejuru gutya ukabike kano. Ubu background irabivuyeho. Noneho tuze tukexporting. None tumara kugexportinga discard. Noneho dukande kuri discard kuko kino ntabwo tuba tugikeneye. Noneho tujye tuza handi dukande kuri video. Noneho duhite tuza kuri kakandi twafashe nyine kakandi nyine twari turi ku editing. Noneho tuze tugakine turebe gutya bimeze. Urabona ko naje gutya. Noneho nyine hari ahantu narebye hejuru hariya niho tugiye kugira nyine kuburisha nyine kwa kundi babyita ngo ni roho. Noneho duhite tuza hano handitse freeze ahangaha gutya handitse freeze. Noneho tumara kuhakanda gutya
turahita kano karita nako kajya inyuma, hano inyuma harita haza agafoto. Urabona ko ukuntu byagenze, narebye hejuru noneho agafoto gahita gasigara gutya nyine. Ahangaha kuri urascrolling ujyana hirya uze ukanda ahanditse ngo sticker nyine ni aka kantu kari ahangaha gutya ka sticker. Noneho nuza kugakandaho uraba ugiye kongeraho ya foto, noneho uza ukande hano handitse nanone sticker ahangaha gutya. Noneho numara kuhakanda nyine urahita ugera ahantu ahangaha gutya. Noneho wowe ikintu urahita ukora, urahita uza ukande kuri aka kantu k'ifoto nyine kari ahangaha. Noneho numara kugakandaho barahita bakujyana ahangaha. Noneho uhita uza uri ahangaha nyine, urahita uza ukande kuri aka kantu ko guteranya kari ahangaha. Noneho numara kugakandaho urahita ufata ya foto wakuye background uyizane nyine, urahita uyifata. Urabona ko ibaye ije ku ruhande. Noneho uhita ukanda kuri kano kantu ko kuyeditinga akangaka nyine kagakaramu. Noneho numara kugakandaho urahita uza nyine ugabanye iki ngiki gutya, urahita uza ugabanye gutya. Kano urakazana nyine ukajyane ukagabanye. Noneho nyine ifoto yawe ku buryo iraba itagaragara neza. Urabona ko itangiye kugenda yijima. Noneho dukande kugaterebye twemeze bo. Rero noneho tumara kubigenza gutya turahita tuza hano nanone gutya nyine, turahita tumureshyeshya nuko yari ameze nyine. Noneho tumara kumureshyeshya turakanda kuri aka kantu kanditseho ngo akangaka nyine kaba kariho akantu ko guteranya. Kano bakita keyframe nyine, uraza ukagakandaho. Noneho iyo umaze kugakandaho uhita wegeza ifoto, uhita wegeza hirya video gutya. Noneho ukongera ukagakandaho ubwa kabiri. Iyo ugakanzeho ubwa kabiri noneho uhita uzamura ya foto yawe mu kirere. Nta kindi ukora, uhita uzamura ya foto yawe mu kirere, ariko uri kureba ko aka kantu nanone nyine akangaka kabaye gutya nyine kari gusa gutya. Urabona ko aka kantu kari hano twongeyeho aga keyframe kari kwenda gusa icyatsi cyangwa se gasa ubururu. None urabona ko ukuntu byagenze, yaje arapfundura arebye hejuru ahita roho igenda nyine nka kwa kundi mujya mubibona mu mafilime cyangwa se mu mantuza nyine gutyo. None ubundi dukine turebe. Noneho urabona ko byabaye neza nyine. Noneho igisigaye ni ugushyiramo sound. Noneho sound ukuntu tugiye kuzishyiramo rero turaza dukande hano kuri audio nyine ahangaha gutya kuri audio. Nitumara kuhakanda dukande hano kuri music, turaba dufite sound yacu nyine dufite kuri telefone yacu twakuruye. Sound nayo nzabereka video y'ukuntu bakurura sound effect bakayazana muri telefone. Rero data tuza hano inyuma gutya, dukande ku sound effect tubanze turyumve. Tubari ryo dukandaho, dukande kuri use ahangaha gutya. Noneho tube tugiye kurikoresha, tugabanye volume yaryo, noneho tumara kuyigabanya turakina turebe. Noneho hano ukuntu aho bigeze arebyemo nyine, naho turashyiramo irindi jwi uko ngiye nayabitse. Nawe nzakwereka ukuntu wa downloadinga ariya majwi nyine y'abakomediye. Nzakwereka ukuntu babikora, cyangwa se nimba hari ahandi wabibonye nyine ukaba ufite ayo majwi ukayashyiramo. Urumva ko naryo nijwi nyine nkizemo nyine bitewe n'ahantu ibintu bigeze ushyiramo ijwi bijyanye nyine. Urabona ko nyine ubundi ukuntu bisobanuye, uyu nguyu yari yibye ikintu arangije akizanye akirebyemo nyine bigenda kuriya tu. Turebe ukuntu video yacu yagenze. Urabona ko video yacu rero yabaye. Noneho iyo ushaka kuyibika uhita ukanda kuri export, noneho video yawe igatangira kwisevinga. Rero nibonye no video hari ikintu igufashije, ntugende udakanze subscribe, kandi wibuke gukanda like. Igitekerezo ufite ugisige muri comment.
cyase icyo wibaza twazakubwiraho ubutaha ugisige muri komenti icyo wifuza ko twakubwiraho ubutaha. Hanyuma rero mugire ibihe byiza, turabakunda cyane, iwacu nakagaruka n'ubutaha nabwo tuzatwasohoye indi video, ntimuzacikwe. Cyangwa niya reka tubakwiye zikuri igicu Jesus!